Ganze inganzo y'u Rwanda, ganze nganziriza uwamwise, ganze nsanganira uwambyaye, umubyeyi mwiza agahore ku isonga. Mama wambyaye, mubyeyi ubasumba, nteruye nkuragiza iyaguhanze, nshima nshimagiza Rurema yo yakuremye, ikakumitiramo nk'umubyeyi usumba abandi. Mubyeyi nkunda, mwunganizi w'Imana, ngushimiye nivuye mu nganzo, umubyeyi rwogera, wowe wantuje urukundo, ubwitonzi, ubugwaneza no kubaha, yaguhanze igihora gutwikiriza ubwiza bwayo. Ngo wampaye umutuzo ndatuza ndanyurwa, umfurebane neza undinda kwidoga, undinda ubukonje untera kunezerwa, ubwo imbehe yanjye yari ibere, nshishanya itoto mu kibondo cy'ibwami. Wambereye ifeza i Rwanda, wanderanye neza n'urugwiro, burya umubyeyi ni umuhanzi ndakurahiye, ubutore utanyeganyezwa, izingiro ry'urukundo n'indangagaciro nyarwanda. Ibyo ngukesha ni byinshi mubyeyi, gusa ukwiye ikamba, ukwiye icyubahiro, kubahwa no gushimwa, mama nkunda ahorana icyubahiro, shema n'isheja i Rwanda. Ninubiye igitsure cyawe, narakariye akanyafu kawe, gusa kuri ubu njye ndashima, byanyubakiye ahazaza heza hatarangwa inabi n'ubugwari. Ntacyo mfite nakwitura mubyeyi, icyakora nzahe nagutuza ahatavirwa, nsigasire indangagaciro wantuje, uri igiciro cyinshi nyaguhorana amata ku ruhimbi. Nsoje inganzo y'u Rwanda, musabira kurama no gushimwa, guhorana amata ku ruhimbi, tekana iteka uzampare impande, umpanura ubudahwema, mubyeyi ndata agahorana urugwiro. Yari umusizi rwogera rwogeje amahanga inganzo, umugwaneza unesheje inganzo, nzira kuganzwa iwacu n'ishyanga, umusizi ubona ibitekerezo bitengura ababyumva, Aime Christian Mugwaneza.